稣你为受的要求你有推口的力量一米八八路你别啊卡图苏山啊西ashimwe bene data bari mu nzu y'Imana n'abazungu ijambo ry'Imana nyuma kuri Kwizera Yesu TV mwese mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha tugire gusenga hanyuma twumve ijambo ry'Imana Imana iduhaye kumva muri uyu mwanya turagushimiye mwami Yesu kubwira ijambo duhaye ngo twigishe kandi buri wese yunguke abarwayi ndabasabiye ngo bakize mwami Yesu kugira twese tugubwe neza twumva ijambo ryawe yambaje mu izina rya Yesu amen tugiye gusoma ijambo ry'Imana n'ahantu hagufi cyane ariko ndasobanura nk'uko Imana yabimpaye murumva ari ubutunzi bwinshi cyane tugiye gusoma mu gitabo cya Samweli wa mbere igice cya 25 umurongo wa 28 haravuga ngo ndakwinginze babarira umuja wawe icyo cyaha uwiteka ntazabura kukubakira inzu idakuka kuko nyagasani urwana intambara z'uwiteka kandi nta kibi kizaboneka kuri wowe iminsi yawe yose tusubiremo ndakwinginze babarira umuja wawe icyo cyaha uwiteka ntazabura kukubakira inzu idakuka kuko nyagasani urwana intambara z'uwiteka kandi nta kibi kizaboneka kuri wowe iminsi yawe yose iri ni ijambo rigufiya ntabwo ushaka gusobanura ibintu byinshi cyane ariko ni inkuru y'umuntu witwa Nabali wari ufite umugore w'umunyabwenge cyane witwa Abigayire uwo mugore we yari amaze kumenya amakuru y'uko Dawidi yarakajwe n'uko Nabali yasuzuguye abagaragu ba Dawidi Dawidi yari yatumye kugira ngo Nabali agire ibyo kuryamo abaha kubera ko Dawidi nawe yavugaga ati nange nakoze neza ku muryango wa Nabali ndinda amatungo ye ndinda abashumba be ntibagire ikibazo na gitoya uro Nabali amaze guhemukira Dawidi gutyo Dawidi avuga ko nta muhungu cyangwa se nta gitsina gabo kizasigara ari kigihumeka mu muryango wa Nabali Abigayire afata amenya ayo makuru nyine ko bimeze gutyo afata iya mbere ahita yihuta vuba vuba asanganira Dawidi ajya kumutura amusaba imbabazi yemera ibyaha atarakoze amubwira ko umugabane igicucu ari ikigoryi atari ko ndakwinginze niho dusomye none hati bose ndakwinginze wari umuja wawe icyakwaka icyo cyaha uwiteka ntazabura kukubakira inzu idakuka kuko nyagasani urwana intambara z'uwiteka hano ngiye kwigisha aho uyu mwanya nyagasani urwana intambara z'uwiteka kurwana intambara z'uwiteka ni ijambo Imana impaye uyu munsi kugira ngo ugezeho mwene data mushiki wanjye kurwana intambara z'uwiteka uwiteka si uko adashoboye kurwana uwiteka ni uwiteka agira nyiringabo ni uwiteka urwana agatsinda buri gihe nta cyamutsinda na kimwe ariko hano kuri iyi si turi ba ambasaderi b'uwiteka duhagaze mu cyimbo ndavuga abemera Yesu duhagaze mu cyimbo cya Kristo duhagaze nk'abantu baroprezenta Imana ku isi kandi Uwiteka ntabwo ava mu ijuru ngo aze kurwana byanze ko intambara zose za hano ahubwo nitwe tugomba kuzirwana twebwe abemeye Yesu tukaba turi ingabo za Kristo uyu mugore w'umunyabwenge yabwiye Dawidi ijambo rikomeye cyane ariko somye uyu munsi ngo urwane intambara z'Uwiteka nimumbaza ukuntu yabimenye ariko iri jambo naritekerejeho najya nibaza cyane abantu ariko muzi ko nyine Imana yabwiye Samweli ati yenda wimike unyemikire Dawidi ati kuko mbonye umuntu
ufite umutima uhuje nuko ushaka iri jambo nkunda kuryibaza nka Dawidi ko yafite amakosa menshi Dawidi yakoze Imana yakundiye iki Dawidi nkabya kwibaza ariko Imana igenda impenshi yaduke duke ku mutima wa Dawidi nkagenda amenye impamvu Imana yakunze Dawidi nubwo ntabizi byose ariko ngenda nkagakantu menye uyu munsi nako karafashije Dawidi burya ari umuntu urwana intambara z'Uwiteka yari umuntu urwana intambara z'Uwiteka bucece cyangwa se mu byo public Dawidi yari urwana intambara z'Uwiteka akarwana ishyaka ry'Uwiteka akaba yumva yanabigwamo ariko arwana izo ntambara zimeze gutyo aya niyo ntambara imwe mu ntambara Dawidi yarwanye niyo yarwanye na Goliyati Goliyati uzi ko Goliyati yari yazengereje Abisirayeli n'ubwoko bw'Imana n'umwami bwe Sawuli Dawidi abenye uwo muntu aravuga ati ehe ati uwo muntu utinya kurwanya ubwoko bw'Imana uwo muntu utinya kurwanya umwami w'Abisirayeli uwo muntu utinya kurwanya izina ry'Imana ni muntu ki Dawidi afata iyambere ati ngiye kurwana n'uwo muntu urumva ko kurwana intambara z'Uwiteka aya naho Dawidi yavuze ahangaha ku murongo wa 75 mu gice cya 17 muri Samweli wa mbere Dawidi abwira umufilisitiya ati wanteranye inkota n'uducumu n'agacumu ariko jyewe nguteye mu izina ry'Uwiteka nyiringabo Imana y'ingabo za Isirayeli wasuzuguye urumva Dawidi agiye ateye mu izina ry'Uwiteka umve zazambara nazo mbabwira mu kanya ngo jyewe nguteye mu izina ry'Uwiteka nyiringabo ntabwo yateye mu izina rya Dawidi ntiyateye mu izina ry'undi muntu ari wese ahubwo yateye kuri ati mu izina rya nde ry'Uwiteka Dawidi yarwanaga intambara z'Uwiteka Dawidi yari umurwanyi Dawidi ntabwo yihanganaga ngo yumve hari umuntu wasuzuguye Uwiteka abyumva ngo aceceke abe nk'ikiragi oya Dawidi ntabwo ari umuntu wiyumanganyaga ngo avuge ngo ari umuntu uri kurwanya Imana nubwo yaba ari Goliyati ubundi Goliyati tuvuze Goliyati mujye wumva ikintu nk'ikigabo kinini cyane kirekire gifite ingufu nyinshi cyane giteye ubwoba Dawidi ntakabona Goliyati yo haje mu izina ry'Uwiteka ntimujye mutinya ba Goliyati batari mu izina ry'Uwiteka mujye mutinya aho umuntu uzi Imana mujye mumutinya mu mwubahe burya aba abakomeye Dawidi rero yateye Goliyati mu izina ry'Uwiteka uyu munsi Imana impaye ijambo ryo kugira ngo mbabwire ngo aho muri hose mujye murwana intambara z'Uwiteka ntukajye wumva abantu batuka Yesu ngo uceceke uri muri tagisi cyangwa uri mu kazi wumva abantu bari gutuka Yesu uri mu isoko umuntu agenda atuka Yesu mwumve uceceke oya mujye murwana intambara z'Uwiteka kuko biri mu bintu bituma Uwiteka abishimira kandi akabakunda kurushaho mujye murwana intambara z'Uwiteka mu ngo zanyu mujye murwana intambara z'Uwiteka mu mashuri aho mwiga mujye murwana intambara z'Uwiteka uri mu bantu watumiwe mu minsi mikuru mujye murwana intambara z'Uwiteka ahantu uri hose aho ugenda hose ntuzatume izina ry'Uwiteka ritukwa ngo uceceke kandi wabyumvise Dawidi yavuze ati ngiye ngiye no kurwana noneho iyi ntambara ngiye kurwana byanze bikunze nakira nagira ngo yagiye yizeye kamwe ko Uwiteka ari umufashe aho Dawidi yavugaga ati uko bigenda kose n'Uwiteka ubizi ariko iyi ntambara agiye kuyirwana kuva numvise ari umuntu uri kurwanya Uwiteka kuva numvise ko ari umuntu utuka izina ry'Uwiteka iyi ntambara ndi kurwana tu Dawidi ajya kurwana na Goliyati wari utinyitse abantu bose barakutse umutima ariko Dawidi kubera ko intambara y'Uwiteka Dawidi iyo ntambara yinjiramo avuga ati ngiye nguteye mu izina ry'Uwiteka niko yabwiye Goliyati kandi koko Dawidi atsinda Goliyati kuko Dawidi yagiye mu izina rya nde mu izina ry'Uwiteka nugenda mu izina ry'Uwiteka ntabwo uzatsindwa nugenda mu izina ry'Uwiteka ntacyo uzaba nugenda mu izina ry'Uwiteka uzishimirwa n'ijuru Imana izagushima Imana izagukunda kurushaho Imana izaguha agaciro Imana izaguhita imbonye umuntu ufite umutima uhuje n'uko ushaka nawe mutekereze uri nk'ahantu ukumva umuntu ari kukuvuga neza ndetse yanarwana bishobotse kandi akaba atanakubonye uwo muntu uwo muntu wamwishimira ukavuga uti mbonye umuntu urwanya ishyaka ryanjye nubwo atanambonye ariko numvise avuga neza numvise yafata n'ikibazo cyo kuba yanarwana kubera ko yamaze kunkunda ampa agaciro uriya muntu umuntu umaze gutyo ntabwo wabura kumwishimira nawe iyo Uwiteka tubona tugana intambara ze hano kuri iyi si
turi ahantu habi hameze hatya, turi mu bantu barwanya Imana, turi ahantu batishimira Imana, turi muri condition mu by'ukuri zitubangamiye, ariko tukavuga Yesu neza, tukamamaza izina rya Yesu, tukavuga Imana neza, tukarwanya intambara z'Uwiteka turi muri iyi si nk'uko muyizi, tukarwanya intambara z'Uwiteka mu bantu nk'uko mubazi. Izi ntambara turwana z'Uwiteka Imana zibikundira cyane kurushaho. Imana impaye ijambo ngo nkwibutse cyangwa se mbikumenyeshe ko Imana yishimira cyane umuntu urwana intambara z'Uwiteka muri iyi si. Uburyo bwo kurwana intambara z'Uwiteka ni bwinshi, kandi intambara zo kurwana zo zirahari, ni nyinshi zadukikije. Muzirwane mu magambo, musubize abantu muvuge ko Yesu ari umwami n'umukiza, ko ari Imana. Muzirwane mu buryo bwose kuri social media, mugane intambara, muvuge Yesu neza kuri za YouTube, muvuge Yesu neza kuri za Facebook, muvuge Yesu neza mu ma message ya za group, muvuge Yesu neza ubwo abandi bamutuka, muvuge mu rwanda intambara z'Uwiteka mu buryo bwose bushoboka. Uburyo Imana yaguhaye bwose ubukoreshe urwanda intambara z'Uwiteka. Tujye gusenga Imana. Mwami Yesu, turacyari mu isi itubangamiye, kandi isi ikurwanya. Intambara zo kurwana zirahari nyinshi cyane, ariko Mwami, benshi bacitse intege, benshi bagize ubwoba, abenshi batinya ibyo bintu, ariko ndakwinginze kugira ngo urushobore kurwana intambara z'Uwiteka tukiri muri iyi si, kandi uzabiduhembera haba muri iyi si no mu ijuru, uzaduhemba mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu. Amen. Yesu niwe nshuti yawe.